babiri wako tukaganira nabo abana uriya nkuko polisi tubwira ngo gera y'amahoro biba byiza kugendana n'abantu muzi kugenda muganira ukaza kugira n'amahoro umwana menye bikumva bitabangamiye mwatwibwira ari ikibazo yego ni byiza natwe twabyishimiye ntabwo tuzi amazina yanjye njye nitwa Shema nanjye nitwa Miranda nanjye nitwa Emmy wowe witwa nde njye nitwa Fred nanjye nitwa Kawa turabyishimiye kumenyana ari byiza natwe twishimiye ko mwaduhaye rifuti bitugaragaza ko muri abana beza pe ariko ingera ntantunguye ntabwo nanzi ko akiba abantu bagira umutima nk'uyu kuri murakoze cyane twishimye ariko wowe twatuziranye njyewe nk'uko bivuze Miranda ndatekereza munsi nawe twibuka oya ntabwo wibuka igihe twahuraga mupfuye ku ishuri tukaba rifuti oke ndabyibuka twagomeje kwizinda mu magambo ariko Kao, ufite ikibazo nshaka kubaza Miranda sinzi niba ari umubarira akanyumva Miranda kandi yavuze ko atanakwibuka Miranda twabaciyeho twumva dushatse kubaha rifuti ariko nk'ibisanzwe ngo nigenda bigizemo uruhare kuko numvaga ari ikiganiro nshaka ko tugirana niba nibeshye hari umukobwa mwigeze gusigarana igihe duha rifuti abandi banyeshuri mwari kumwe wa undi w'inzobe yitwa Mimi yego kibura mwana aramukunze basi nzakora iki kugira ngo umugereho twamubona gusa nyine Mimi ni umwana mwiza kuba waramukunze ntabwo wibeshye biragoye kongera kumubona kuko namuboneye mu nzira nzakujyanayo nuwo sinumushije ngo baraziranye yego turazanye nzakujyanayo oke ndishimye cyane uri kujya hehe se utafashe n'umwe na gumeza kira sigara uri kuyimeza kandi uyikeshe ngiye kuzana amakuru ndembeje nukwirirwa nkubita yirirwa amena ha amazi mu byukuri ubuzima ndaburambye bibi ese kumena ha amazi wakoze iki ntabwo mbizi imyenda ingana gutya niwe ugiye kwishyura ese wowe hari icyo utabona ese wowe uri kuganira n'imyenda sinakubwiye buriya mu kanya nanjye agaruka amena ha amazi nikose waje winjira hano udakomanze komanza ariko nimwe harimo hasi siko wagira ngo uri kuhinjiye muri tuwarete niko mwese mwabaye mama ni kuri arabaye Mimi tuza humura ndahari nka musaza wawe cyagora hafi reka ngende Mama!
wawe nubona ko maze guca kenge noneho naho suka yo mazi maze usubire ujye kuzana ndi mazi umumvuye kuvoma nihuta kugira ngo ngiye ku ishuri ishuri si byo nimeze kandi nana cyerereza nyandu ujye kuzana ndi mazi ishuri si abantu amashuri najya ashira genda ujye kuyasuka Sha. Kuri kugenda n'injoro sibyagenze. Ah nanjye haravuye. Ndacimpisha kwa nongeye kukubona. Murakoze. Akose kuri kumvugisha nk'umuntu nzi ndakuziye ariko nago zizina ryawe. Sha. Kuko sikosa kutaramenye izina. Nitwa Shema. Ni wawe ndo wabaye lift cyaje bamako. Kujya mu modoka. Sa naragukunze jewe bana bise wankunze gute ntago byumva neza ntago ntago ushobora kubyumva kugira ngo ukunde ndagukunda cyane kubyo unyemerewe kambere umukunzi numva waba umuntu ukomeye mu mutima wanjye wankunze gute ngo bakoga bose cyenge wahise kaje nyimara kuba lift we nuze numuze ngo ngwe lift ni we nari ngambire cyane ako nyine nabonye urumwana mwiza bidasanzwe bana yanjye ndumva nakimwe bitwaye uranyemereye ko dukundana yego Mimi ugiye ku ishuri sambaye iyo mini. Umuntu usikanze yabona n'ikitwaye. Ndabona gutwika uniforme byaratumye umuntu azajya yambara mini nk'ugiye muri boîte. Ariko Mimi ntukaje ukunda kunyita nyoko. Ndabizira shawe. Ngaho nyine fata inzira ugende. Mama reka ngende nakerere. Bura rero ngo songo buraya yarabyaye. Yabyaye ikirumbo. Makushiri baranyuka. Hakona kubije inshuro zinga kujya unyita nyoko. Bakwirukana ikize. Anyirukanye ko nta uniform ufite nta n'ibikoresho. Ibyo ngibyo nta kintu bitwaye. Kuko n'ubundi ntabwo uri kwiga ngo uzagire icyo uvamo. Amama si ko nari mfite ikizami gisoza amashuri. Navuze ngo injira mu nzu. Ari wambonye? Ahantu wabonye gute? Ahantu ni heza, ubona ntacyo yatwaye. Ako hari ibintu byinshi cyane uba uri kumisha wowe. Niyo mpamvu nagusohokanye ahantu nk'aha hatuje. Kugira ngo tuganire nyine umbwire byinshi byawe. Hari ibintu uba uri kumisha kandi nkabona turi kuganira uri kure, sinzi ikibazo ufite. Shari nta kintu ndi kugurisha pe. None se Miranda uramuzi inshuti yanjye byataye siko kimubaza ibintu ukabanza ukabitekerezaho umwanya munini niko neye ntabwo njya mpaka kuvuga gutyo gusa mbanza gutekereza cyangwa nuko ari ubwa mbere musohokane ntabwo ari wo mpamvu turi ndishimye cyane kuko turi kumwe urakoze nanjye ndishimye Nishimiye kuba turi kumwe. None se uwanya wabwiye ko ufite umukunzi. Sha ntabwo ndabibabwira kuko nta nubwo nzi uburyo wabyakira. Ubwa mbere wari ukundanyeho? Sha ni ubwa mbere.
kwica nanjye no bwa mbere nyine nuko waje guhindura byinshi mu buzima bwanjye. Uri kumva umeze neza mu mutima nkanjye? Ndawe nyine meze neza nta kibazo. Ntekereza kera tumajije kubaka urugo ukuntu tuzaba tumeze. Ntabwo ari nka paradiso. Ni ibisanzwe. Urumva bisekeje. Jerry. Nca ndagukunda n'ukuri. Ngakira kabisa. Nca ndagukunda cyane. Ngenda kwanga cyane. Kubizi se hari ikibazo wagira cyane nakugikemura. Nushaka umbwire ko ushaka indege izaguhagurutsa hano ikakujyana mu ijuru kwa Mana, iyo ndege nzayigura cyangwa nyikorere. Umva nyine urabizi ko ngukunda, ariko rero mfite ikibazo gikomeye. Shira umukobwa waransuzugura mu minsi yashize twari turi kumwe mu muhanda, ambwira nabi imbere y'abantu. Namuzaniye ibiryo arangije barambwiye ngo bino biryo namunyurimo, kandi nigeze no kumwumva ari kubwira abantu ngo uriya mudamu papa yashatse ngo ngenda mwanga anesha umutwe wagira ngo ndi umukozi hano. Umva sheni, narababaye numva naza nkazinga ibintu byanjye byose nkahita nigendera. Shireka ngo ubwire ako se nyine karakana gaciyemo nyine katubyirengagize ngo yagutukiye mu muhanda cyane. Kanga ubwire rero, zashaka umunsi umwe njyewe nawe uriya mukobwa tumufate tumubohe amaboko n'amaguru tujye kumujugunya muri Nyagahanga. Iyo Sheri, Nyagahanga ni hafi, ahubwo tuzamute muri Nyabarongo. Nushaka uzambwire tujye kumujugunya muri Ntondwa, ariko urukundo rwanjye nawe rukomeze. Murabasha ago murahorana shaka. Murahorana neza neza pe. Tampaye. Siko ndamwigabye ni mugoroba byagenze bite? Tuvuye muri etide. Ndimo tujya mu rugo tu. Ni ko ndese. Ko nje mbonye ahantu hose ukuntu. Kunyihishamo. Waduhaye lifti se. Ake muze kuri uyu muntu. Akundi byagenze. Cha nukagira imazinda nk'ay'abanyeshuri nge ndakuzesha ndakuse. Ndo bizwi na Meranda n'ishuti. Ariko bose. Aba yarakwanze batube dugushakira n'undi kuko tuganye n'ibirenze. Ntago yanyanga ubundi abantu bose barakunda. Ntago harimo ibyushye birenze. Oya. Ari cyo twicarana. Cya kindi. Kimwe kimwe. Ntago kagira amazinda abasha, reka ngende. Reka mbaseze. Ko umuntu nyine wagurira abajyama nkatwe nyine abanyeshuri. Abanyeshuri ndabazi. Sawa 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 sha. Sawa. Ko mbitekereza. Ok, nzakubwira reka nta kibazo. Nta kibazo.
Ça, ok. Ok, merci. Hari aka ibintu nakoze muri iki cyumweru gishize ndagira ngo nikore mbikore muri weekend kugira ngo kuwambira akazi kabazabashe kugenda neza. Noneho hari yambasize amafaranga agera mu 300 ujyane na Mimi mu mugi usiko Mimi yatsindiye ku manota meza yatsindiye ku manota meza ntakekaga. Yes, namenye iby'abakobwa n'imwe muba mubizi, sibyo? Noneho umugurira ibikoresho bihagije azajyana ku ishuri. Sibyo? Sawa. Sawa. Sawa, kaskes. Ah, Mimi. Ah, nasize amafaranga. Mimi. Kami papa. Bite? Warebye ntabwo ari byiza. Byagenze ute? Mu by'ukuri hari ibintu mama wajya nkorera bikandenga. Nanjye hari ibintu burya ajya nkorera bikandenga. Uriya mugore ni umubyeyi mwiza cyane. Ndakubwiye ngo uzabibona nyuma. Uzabibona nyuma azajya kwereka ibintu by'amasiripurize gusa. Uriya mubyeyi ni umwana mwiza ku buryo utamenya. Mbega uzabibona. Nanjye hari ibintu nkorera bikandenga. Papa. Je mu byukuri nta bwiza bwe nabwo. Kwa? Aho bwiza bwe nabonye. Ibiki yabukoreye? Marankubita. Mama yamvanye mu ishuri ubu ntabwo nyiga. Mama nkoresha akazi ko mu rugo. Ubu namaye nk'umukozi wo mu rugo. Nkoresha akazi k'uburetwa. Mbese nta kintu na kimwe nta buzima buri muri uru rugo. Mimi, wibuke ko igitekerezo cyo kuba navuga ngo ngiye kuzana undi mugore cyavuye muri mwebwe. Gira ngo cyazanywe na musaza wawe. Ndabeshya Manzi? Yeah, papa. Kandi ndibuka ko mu kiganiro twagiranye icyo gihe wowe utigeze ubyemera cyangwa ngo ubyishimire. Bishaka kuvuga ko umugore wanjye wa mwanzi atari yaza. Ntabwo nabyumva. Oya papa. No! Uriya mugore ntamuzi. Ibyo ntiyabikora. Papa reka mubwire. Ibyo nibonye njyewe biteye ubwoba. Manzi? Karame papa. Nababwiye kuri uyu mugore twakoranye. Muri komisiyo y'umwe n'ubwiyunge. Ni ukuvuga ngo njye muzi kurushwa mu muzi. Ibyo bintu ntiyabikora. Ahubwo mufite ibindi bintu mufite mu mitwe yanyu mwebwe. Papa birashoboka yabikora. Manzi? Fatana na mushiki wawe mumve mu maso. Ako papa. Out! Ntabwo ngenda rinzi kandi wewe. No! Out! Papa wirukanye abana wabyaye. Musoke, mumve mu maso. Papa rwose ibyo ntago wabi. Natwigendere ndabona papa yarakaye. Niba mumva mutagomba kubana n'abantu bose ngo mubane amahoro, murashaka ikinyewe. Murashaka ngo iki? Murashaka kusubiza mu bezo none navuyemo. Nari nangiye kubiruhuka. Scorpet.